Reka mbasuhuze kandi mbahe ikaze. Nge mugiye kubana muri kano kanya ndi kumwe na mugenzi wanjye Niyorugira Jean Paul, ariko nge muraza kumarana umwanya muremure. Nitwa mwene so Theophile Byukusenge. Tugiye kwibaza ikibazo Josh yibajije mu mwaka wa 2016 agira ati ese abadivantisi umunsi wa karindwi bemerewe kwambara imitako, ariko kandi mu mwaka w'ibihumbi 2022 ibi byagarutsweho. Mu mwaka w'igihumbi 1987 byagarutsweho. Mu mwaka w'igihumbi 1972 ibi nanone mu nteko nkuru rusange y'itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi ibi byagiye bigarukwaho imyaka igiye itandukanye. None se abadivantisi umunsi wa karindwi cyangwa se abakristo muri rusange bemerewe kwambara imitako? Reka mbahe ikaze nkuko twabibwiye. Nge nitwa mugenzi wawe, nitwa mwene so Byukusenge Theophile, ndi kumwe na mugenzi wanjye, mugenzi wanyu, mugenzi wacu Niyorugira Jean Paul. Reka banze atugezeho amasomo yaduteguriye muri kino kiganiro, ubundi dukomeze. Nge muza kumarana umwanya muremure nkuko nabibwiye. Nitwa mwene so Theophile Byukusenge. Inyandiko ndende tuza gufashwamo na byinshi mu nyandiko z'iby'abadivantisi umunsi wa karindwi bizera, ndetse n'icyo abayobozi abizera abanditsi benshi bakomeje kugenda babyibazaho. Ese abadivantisi umunsi wa karindwi bemerewe kwambara imitako? Reka tubahe ikaze. Reka nakire mugenzi wanjye, mugenzi wacu aduhe amasomo yaduteguriye. Urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 9 haranditse ngo, kandi n'abagore nuko ndashaka ko bambara imyambaro ikwiriye, bakagira isoni birinda, kandi batirimbisha kuboha umusatsi cyangwa izahabu cyangwa imarigarita cyangwa imyenda y'igiciro cyinshi. Twihuse cyane tukajya mu rwa mbere rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 3 kugeza 4. Umurimbo wanyu we kuba w'inyuma, uwo kuboha umusatsi cyangwa uwo kwambara izahabu cyangwa uwo gukanisha imyenda, ahubwo ubu w'imbere uhishwe mu mutima, umurimo utangirika w'umwuka, ufite ubugwaneza n'amahoro, ari wo w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Mugenzi wanjye Jean Paul arakoze cyane. Reka ngaruke mba ndi kumwe na Josh mu mwaka w'ibihumbi 2016 tariki 25 Gushyingo yaribajije ati ese abadivantisi umunsi wa karindwi bemerewe kwambara imitako? Itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi rifite umwanya ki uhamye kubijyanye no kwambara imitako cyangwa se no kwirimbisha, cyangwa n'icyemezo gisigara ku matorero y'aho abantu runaka babarizwa? Ntabwo ari icyemezo kiva muri General Conference kikajya mu nsengero nyinshi zigiye zitandukanye, ko aho ngenda hose aho tugenda ibi byemezo usanga bitubahirizwa. Inyandiko zemewe n'itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi by'umwihariko mu gitabo cyitwa Church Manual iby'abadivantisi umunsi wa karindwi bizera muri rusange, bigaragara neza ko kwambara neza, kwiyoroshya, kwirinda ari byo byakabaye kuba birangwa n'umwizera w'indangagaciro cyangwa se umwizera w'umunyakuri. Bishingiye kandi ku byanditswe byera mu gitabo cy'urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 9 wa 10 no mu rwa mbere rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 3 n'uwa 4. Itorero rigira inama abantu kwambara neza, kwiyoroshya ndetse no kwicisha bugufi. Ariko se ibihurira he n'ibyo tugenda tubona? Ariko kandi mu bihugu bimwe na bimwe kwambara impeta y'ubukwe bifatwa nk'ikimenyetso gisanzwe cy'umuco cyangwa se urukundo. None se bihurira hehe n'ibyo abadivantisi umunsi wa karindwi mu gitabo by'umwihariko iby'abadivantisi umunsi wa karindwi igice cya 22 kivuga imyitwarire y'abakristo bigaragaza? Aho iki gice gisaba umwizera kwambara mu buryo bworoheje, bwiza kandi butarimo gukoza isoni, nta gushimangira cyangwa se kwishimira imitako yo hanze byakabaye kuba byimakazwa mu itorero ryacu cyangwa se mu biranga umwizera nyakuri. None se kuki tubibona mu itorero cyangwa se bikaza mu itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi? Josh arakomeza yibaza ati kwambara mu buryo bworoheje, utabangama cyangwa se butarimo imitako, ibyo byose nibyo bihura n'ibyo twebwe abadivantisi b'umunsi wa karindwi twizera. None se kwambara imitako ntabwo bihura n'umurimo w'Imana? Paulo aradusaba kwambara imico yoroheje kandi ikatubuza amarangamutima ayo ari yo yose twagaragariza abantu, by'umwihariko bakadutekereza uko tutari. Ibyo ni bimwe mu byo Josh yakomezaga kugenda yibaza.
Joshi arakomeza yibaza ati none se byaba ari uko abayobozi bamwe na bamwe batabyumvaho kimwe cyangwa se batabifataho umuco? Mu gusubiza Joshi, Teddy Wilson yaragize ati yagaragaje koko iby'abadivantiste b'umunsi wa karindwi by'umwihariko igice cya 22 kivuga imyitwarire y'umukristo. Akomeza avuga neza ko umuhamagaro wo kubigisha wigenga ni umurimo w'abapasitoro n'abayobozi b'amakuru b'amatorero, cyane cyane kandi mu rwego rw'aho babarizwa. Bagomba kubibwira abemeye bashya cyangwa se abizera bo mu itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi mu buryo bwiza kandi buboneye. Bibaho kandi bikabaho atari mu rwego rwo gutongana cyangwa se kubahata, si uburyo bwe kandi bwo gutukana cyangwa se bwo kubabwira nabi, ahubwo ni uburyo bwo kubumvisha aho ubwiza nyabwo buri, ku buryo inyoto yo kwambara imitako ishobora kuba yavanwaho rwose. Ariko ntabwo abapasitoro, abayobozi b'amatorero n'abandi bagerageza kubikora mu buryo bwiza kandi bworoheje. None se byaba ari ibidakurikizwa cyangwa se imico y'abantu ifatwa mu buryo bugiye butandukanye? Icyo ni ikibazo Joshi yakomezaga kugenda yibaza, avuga ati cyangwa se yabaza ati abayobozi bamwe na bamwe bavuga ko nta ngingo ijyanye no kwambara imitako ihari, bityo kandi ko gufata ibyemezo ku gace kamwe runaka ari byo mu gihe gikwiriye, nk'uko kandi byavuzwe na Dan Jackson, perezida w'akarere ka North America. Yongeye ko abantu bakunze gushyira abandi mu kato kubera ibyo kwambara impeta ndetse n'ibindi byo kwirimbisha, cyane ko byagarutsweho mu mwaka w'1986 aho kwemera impeta byaje guteza ikibazo gikomeye cyane ndetse bizana impinduka idasanzwe. Reka tugaruke. Ese Bibiliya intandaro y'amateka n'imyizerere? Mu matorero amwe namwe mbere mu kwambara imitako hashingwaga wambaye imitako cyangwa se impeta mu kuba ari ikimenyetso cyo kuba afite ubushobozi cyangwa se kwishimira ubukire, mu gihe abadivantiste bamwe na bamwe mu gihe cy'ahambere ibi byafatwaga nk'ubwirasi cyangwa se byafatwaga nk'umutako. None se kuki uyu munsi wa none tubibona mu itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi? Reka tugaruke mu nkundire twirukankane cyangwa se tugendane mu mbabarire tugendane mu mwaka w'1947 ku itariki ya 10 Ukuboza. Turaza no kugendana mu mwaka w'1946, tuze no kugendana mu mwaka w'1972. Mu ntangiriro ako kanya kandi nyuma y'uko inama nteko rusange y'abadivantiste umunsi wa karindwi ku isi hose yari imaze guterana, yari imaze gusoza, isojwe ku cyiciro gikuru i Washington DC kwa 11 Ugushyingo mu cya 1986 isaa 6 zuzuye ku manywa. Hakurikiyeho inama yiswe y'akanama ishami rya Amerika ya Ruguru, North America Division Committee, yatangiye isaa 7 n'igice. Iyi nama yari igamije gufata ibyemezo birebana n'ibikorwa by'ako gace k'isi mu bigendanye n'imyizerere y'iby'itorero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi bizera. Ikibazo cya mbere cyafashwe nk'icy'ingenzi cyane, cyaganiweho cyane, kijyanye n'amategeko agamije ikijyanye n'imitako, kwambara ibirenze impeta muri rusange ndetse n'impeta y'ubukwe by'umwihariko aho byafatwaga nk'umuco. Ese ni ibiki byakurikiyeho? Impaka zakurikiyeho zari nyinshi cyane kandi zafashe amasaha agera kuri 3, zagaragaje cyane kuri iki kibazo, aho iki kibazo cyateje impaka zidasanzwe, aho bagaragazaga ko abitegura kubatizwa ndetse n'abizera bashya bemerewe cyangwa se bitemerwa ko bakomeza gukoresha impeta y'ubukwe yohereje cyangwa se nk'ikimenyetso cy'umutako.
ibi byateje umwuka utari mwiza cyane. Mu myaka 14 yakurikiyeho, mbere yaho abayobozi b'inteko rusange baterana muri General Conference hamwe n'abapastori, abaperezida b'amayiniyo ndetse n'abamadiviziyo muri North America n'abandi bagiye batandukanye, bari bateranye kuwa 2 Ukwakira, mbere y'uko inama yo mu mwaka w'1972 itangira, baganira uburyo itorero ryo muri Amerika ya ruguru rikwiriye kwitwara, by'umwihariko muri iki kibazo cyo kwambara impeta y'ubukwe, by'umwihariko no mu bizera basanzwe. Bongera kandi gushimangira ko bamagana kwambara imitako, igikorwa cyemejwe mu buryo bweruye n'inama yabaye mu cya 1972. Nyuma batora itangazo rifatika kandi ishyirwamo imbaraga mu bikorwa cyiswe inama ku bijyanye n'impeta y'ubukwe muri Amerika ya ruguru. Ryarimo ibi bikurikira: bemeje ko kandi ko hari abakristo b'Abadiventiste b'indahemuka bumva ko umuco wo muri Amerika ya ruguru mu gihe cy'umwaka w'1972 wari utandukanye cyane n'uwari mu mwaka w'1892, ubwo Ellen White yagiraga inama abanyamerika batambara impeta y'ubukwe. Ariko kandi yanongeye ko adaciraho iteka cyangwa se urubanza mu bihugu bimwe na bimwe bifata umuco nko kwambara kwambara impeta nk'umuco cyangwa se nk'ikimenyetso cy'urukundo. Bemeje ko nta buzima mu buryo bweruye kwambara impeta y'ubukwe yoroheje cyangwa se byigeze bigaragara muri Bibiliya, mu nyandiko z'umwuka w'ubuhanuzi cyangwa se mu gitabo ngenga cy'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa 7. Bemeje neza ko muri Amerika ya ruguru hagira ukumvikane cyangwa se ubwumvikane bugaragara bw'uko abantu batandukanye bashobora gukoresha impeta ku bijyanye n'uko umuco cyangwa se n'ikimenyetso cy'urukundo. Ibi byateje umwuka wasaga nk'aho utandukanye cyane n'ibyo Abadiventiste b'umunsi wa 7 bizera. None se byaje kugenda gute? Muhundire tunyarukire mu mwaka w'2022 mu nama yabaye ku itariki 4 z'ukwa 8 2022 Silver Spring muri Maryland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida w'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa 7 ku isi, Ted Wilson, wari umuyobozi inshuti, aho yagize ati: "Inshuti banyacyubahiro muraha, ndabasuje cyane, amahoro akomeze kuba kuri mwebwe, Yesu nashimwe. Ese muzi ko Bibiliya irimo amahame atwigisha uburyo bwo kubaho ubuzima bushimishije kandi bushobora kugerwaho kurusha ubundi buzima bwose twaharanira, ku bijyanye n'imirire, gufata ibyemezo, kwidagadura, imyitozo ngororamubiri ndetse n'ibindi byinshi. Ijambo ry'Imana riduha amabwiriza y'Imana y'ingenzi cyane muri iki gihe nk'iki ngiki. Kuki se Imana yita ku buryo tubaho? N'iki si nuko ishaka ko tugira ubuzima bwiza bushoboka ko Yesu yabivuze muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 10 ati: "Umujura ntaza azanwe no kwiba gusa, kwica, kurimbura. Ngeweho naje rero kugira ngo babeho kandi babeho by'iteka ryose." Ayo namwe mu magambo Ted Wilson yakomeje kugenda agarukaho. Akomeza agira ati: "Aha Yesu atandukanye na Satani. Umujura aje kwiba, kwica no kurimbura, kandi Yesu we ashaka ko tugira ubuzima bw'intsinzi bw'iteka ryose." None se ubwo buzima bw'intsinzi Yesu atwizeza busa bute? Icya mbere ni isezerano ry'ubuzima buhoraho. Icya kabiri, iryo tuzabona igihe Yesu azaba agarutse. Ariko se kandi arashaka ko tugira ubuzima bw'intsinzi hano ku isi gusa? Oya, niyo mpamvu yita ku byemezo bya buri muntu wese yaba afatira muri iyi si. Ted Wilson akomeza agira ati: "Dore rero nshuti zanjye, uko tubaho bishobora kugira ingaruka ikomeye cyane ku mubano dufitanye n'Imana. Murwa nk'uko tubisoma mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 2 umurongo wa 6, aho uvuga ngo uwivugira ko aguma muri we akwiriye kugendera mu buzima bwe."
nk'uko Kristo agendana natwe. Bityo rero twahamagariwe kuba nk'abakurikira Kristo, atari ku nyungu zacu gusa, ahubwo no kukunguka tugirira muri we cyangwa se tugirira bagenzi bacu, no ku nyungu twagirira bagenzi bacu, haba kunguka kwacu no ku nyungu twagirira bagenzi bacu. Ibi bireba uko tugenda nk'abakristo, kandi biboneka mu myemerere shingiro y'iby'abadivantisiti cyangwa se mu gitabo cy'iby'abadivantisiti b'umunsi wa karindwi bizera, by'umwihariko igice cya 22 cyitwa imyitwarire ya gikristo, aho igitabo kigira kiti twahamagariwe kuba abantu bubaha Imana, batekereza, kumva kandi bagakora bihuje n'amahame ya Bibiliya mu mibereho yacu bwite ndetse n'imibereho ya rusange, kugira ngo Mwuka Wera yongere kurema muri twe imico ya Nyagasani cyangwa se ya Mwuka Wera. Twiyemeza kwitabira gusa ibyo bizatuma tugira isuku y'umutima isa n'iya Kristo, ubuzima buzira umuze, n'ishingiro y'ukwemera no kwizera kwacu kwiza. Kandi rwose ibi byose bivuze ko uburyo twitandukanyamo n'ibidutera akanyamuneza bigomba kuba bifite urwego rwo hejuru mu byerekeye uburyo bwiza, ubusobanuro bwa gikristo. Nubwo kandi twemera ko imico itandukanye bitewe n'aho umuntu akomoka, imyambarire yacu igomba kuba yoroshye, itabangamye kandi itunganye, ikwiriye abantu beza kandi b'Imana, ikwiye kuba tubwiriza ubutumwa bwiza nyakuri butari ubw'inyuma gusa, ahubwo bushingiye no ku buranga budashira bw'umutima woroheje kandi wicisha bugufi, cyangwa se umutima ucisha make. Ibi bisobanuye iki? Bisobanuye kandi ko kubera ko imibiri yacu ari insengero za Mwuka Wera, tugomba kuyifata neza mu buryo bw'ubwenge, uretse no gukora imyitozo ihagije no kuruhuka bihagije, tugomba no kwihitamo imirire myiza ishoboka, ndetse kandi tukirinda ibyo turya byitwa ibihumanye cyangwa se bitemewe na Bibiliya, inzoga, itabi, ndetse ibi byose no gukoresha imibiri yacu nabi n'ibindi biyobyabwenge bigira ingaruka mbi ku mibiri yacu. Tugomba kubyirinda rwose. Ahubwo se niki tugomba kwitabira? Tugomba kwitabira gusa ibyo byose byatuma ibitekerezo byacu n'imibiri yacu bijya mu muco wa gikristo, we ushaka ko tugira ubuzima buzira umuze ndetse burimo n'ibyishimo n'ubugwaneza bwuje mu mibereho yacu. Ted Wilson akomeza agira ati, nk'abakristo twahamagariwe kuba intumwa za Kristo, tugakoresha ubuzima bwacu mu buryo bugaragara ko dufite umubano uhoraho we n'umubano ugaragara mu bice byose by'ubuzima bwacu bwose. Ibyo rero, ibyo turya, ibyo tunywa, uko twambara, ibyo twihitiramo mu bidutera akanyamuneza, uburyo twita ku mibiri yacu n'ibindi byinshi. Nk'abadivantisite b'umunsi wa karindwi, ibi bisobanuye ko twemera ko imibiri yacu ari insengero z'Imana, nk'uko tubisoma mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 6 umurongo wa 19, aho avuga ngo, mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu cyangwa se umubiri wanyu ari urusengero rw'Umwuka Wera uba uri muri mwe, uwo mufite mwahawe n'Imana, kandi ko mutari abanyu cyangwa se iyo mibiri itari yanyu. Ted Wilson akomeza atubwira ati, ibisobanuye ko twirinda ibintu byose byangiza imibiri yacu, inzoga, itabi, ibiyobyabwenge bitemewe ndetse n'ikawa, aho bigaragaza neza ko nayo yangiza imibiri yacu. Tugomba kuyirinda rwose, twihatira kurya neza, kwemera ko imirire myiza kurusha indi ari imirire
yo kurya imbuto n'imboga ndetse n'ibindi byagirira akamaro kacu umubiri yacu, nk'uko muri Edeni hahoze kunywa amazi menshi, gukora imyitozo ngororamubiri mu izuba cyangwa se mu mwuka mwiza cyangwa se mu mwuka mubi, kuruhuka bihagije, harimo n'ikiruhuko cy'umunsi wera w'isabato, umunsi wa karindwi Imana yejeje ikaha umugisha, ndetse no kwiringira Imana byose bitanga ubuzima bwiza kandi butunganye. Imigaragarire yacu igaragaza abo turi bo, kandi nk'intumwa za Kristo, abizera b'Itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi, twahamagariwe kwambara mu buryo bworoshye kandi busukuye, bwiza kandi butabangamye, gukoresha imitako y'inyuma nko kwambara ibihangano n'ibindi bitekerezo n'ibindi byinshi bitandukanye. Ubwiza nyakuri twabuhawe n'Imana, bityo ibyo ntago rwose bihuye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ibyo twuzuza mu bwenge bwacu nuko dukoresha igihe cyacu bigira ingaruka ku mibano, ku mubano dufitanye n'Imana n'abandi bantu muri rusange. Niyo mpamvu duhitamo neza ibyo tureba, ibyo twumva n'ibyo dusoma, nk'uko tubisoma muri Zaburi y'101 umurongo wa 3 iti sinzashyira ikintu kibi imbere y'amaso yanjye. Iri ni ihame ryiza kandi nyakuri umukristo w'umwizera w'Itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi yakabaye kubakurikiza cyangwa se yakabaye kubagenderamo, kimwe n'Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 8 aho havuga ngo ibyo ari ukuri byose, ibyo ari iby'agaciro byose, ibyo ari ibyo gukiranuka byose, ibyo ari ibyera byose, ibyo ari iby'urukundo byose, ibyo ari iby'amazina meza yose, niba hari ingeso nziza iyo ari yo yose, niba hari ishimwe iryo ari ryo ryose, mukore kuri ibyo mubitekerezaho cyangwa se mwitekerezaho cyane. Ibi byose ntitubikora tubishaka cyangwa se nk'abashaka kwigurira ijuru, kuko Yesu Kristo ubwe yamaze kwishyura igiciro cy'agakiza kacu. Kubera ko dukunda Yesu, turashaka kubaho mu buryo buha icyubahiro n'ikuzo izina rye. Ibuka neza ko turi umucyo w'isi kandi turi urumuri kuri benshi, aho Bibiliya yavuze iti muri umucyo w'isi, umudugudu wubatse ku musozi ntushobora guhishwa, aho tubisoma muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 14, Abafilipi igice cya 2 umurongo wa 5 atwibutsa neza ko mugire icyo mutekereza nk'uko Kristo atekereza. Mu bihe byose rero tugomba gushaka kumva kubaho duhuje n'umutima n'umugambi wa Kristo. Ellen White yanditse ku byiza by'ingaruka z'ubuzima bwo kubana na Kristo mu buryo nk'ubu, agira ati uwumvira agakiza mu buryo bwose bw'ukuri buturuka mu mutima w'ukuri bya Kristo mu murimo w'umutima, kandi natwe niba tubyemera aziyunga n'ibitekerezo byacu n'imitima yacu, maze imitima yacu n'ubwenge bwacu abishyire mu murongo w'ubushake bwe cyangwa se wo gushaka kwe, ku buryo iyo twumvira tuba dukora gusa, ntituba dukora gusa ibyo umutima wacu ushaka, ahubwo tuba tunashaka tunakora ibyo ukwemera kwa Mwuka Wera adushakamo. Bityo rero twakabaye kuba tubigenderamo. Mbega isezerano ryiza! Niba ushaka kumenya byinshi ku myitwarire ya Gikristo ndetse n'uburyo wagirana umubano uhoraho n'Imana, ndagusaba gusenga ndetse unasoma, ariko by'umwihariko unasoma igitabo cy'iby'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi twizera. Ariko kandi ndifuriza ko twasoza iki gice dusenga tugira tuti: Mwami mwiza, turagushimira kuko ushobora kudufasha kubaho ubuzima bwuzuye neza, ubuzima bwo gukorera abandi, ubuzima buhora buhuje nawe, ku buryo n'ibitekerezo n'ibikorwa byacu biva ku mubano tugirana n'ijuru. Mwami, udusabire umugisha igihe tubaho tubereye wowe, kandi imyitwarire yacu ibe icyitegererezo cy'uburyo bwo kugendana nawe mu
minsi yose tugendana, none tuba urugero rwiza aho tugera n'abatuzengurutse. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Aya ni amagambo yagarutsweho n'uwari umuyobozi w'itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi, Elder Teddy Wilson. Uyu munsi wa none wasimbuwe na Elton Kora. Uyu munsi wa none reka twongere tugaruke mu myaka ya hambere, dusubire mu nkunde, dusubire mu myaka y'1986 ndetse no mu cya 872. Ni iki ibitabo ndetse n'ibindi byakomeje kugenda bitubwira? Iki byatanzeho umurongo. Mbaye ikaze cyane. Inteko nyobozi General Conference kuva mu ntangiriro yayo yari yarashizeho amategeko agaragaza ko kwambara impeta z'ubukwe ndetse n'ibindi by'imirimbisho bitari bikwiriye kubaho mu bizera cyangwa se ku mwizera w'itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi, kandi ko ayo mategeko yakomeje kubahirizwa kugeza mu mwaka w'1986 i Washington, ubwo kandi hafatwaga icyemezo gisenya amategeko yari amaze kurenga icyo kinyejana cyose. Mu gitabo ngenga cy'ibyo Abadiventisi umunsi wa karindwi bizera, Church Manual cyangwa se ibyo Abadiventisi umunsi wa karindwi, mu mategeko yacu yose cyahoraga gishyigikiye politike ya GC yo kudakoresha impeta z'ubukwe kugeza ubwo cyaje guhindurwa bitewe n'amateka mashya byafashwe mu bihe bya vuba cyane, ko kwambara impeta y'ubukwe yoroheje bidafite indi mitako muri Amerika ya ruguru bitagomba kongera gukumirwa cyangwa se ngo bicirweho iteka n'abapastori ndetse n'abayobozi muri ako gace kagiye gatandukanye. None se ibi ni ibihe bimenyetso bishobora kurangaza abantu cyangwa se kugaragazwa? Ellen White yigeze kwemeza ko mu gihe cye umuco wo kwambara impeta y'ubukwe wari cyo kwitonderwaho cyane mu bwami bw'Ubwongereza ndetse no mu Burayi ndetse no mu bindi bice bitandukanye bigize isi, aho kandi byafatwaga nk'icyo umuco usaba nk'umuco. Uko byagenda kose byafatwaga nk'umuco. Yagize ubworoherane akemera ko ibi bintu byari bimaze igihe kirekire bitwumvaho kimwe, kandi asaba Abadiventiste bo muri ibyo bihugu kubifata nk'umuco, kugendera mu muco wabo nk'uko babisabwa nk'igihugu cyabo. Mu buryo bwihariye muri context ya Ellen White ntiyigeze agereranya impeta y'ubukwe n'indi mitako Bibiliya ibuzanya cyangwa se ibuza abizera. Yacyashye kandi umupastori w'Umusuwisi w'Abadiventiste umwise umunyekaramu ukabya, kubera ko yasabaga mu ruhame abagore b'Abadiventiste bo mu gihugu cye gukuramo impeta z'ubukwe zabo kuko yazifataga nk'imitako. Ntacyo kandi yaburanije ku bijyanye no kwambara impeta y'ubukwe. Gusa kandi bitari ibyo, yahise ahura n'ikibazo Ellen White ku mukobwa wari umupfakazi wari umaze igihe kirekire ariko kandi yifuza kongera kubaka. Uwo mukobwa wari uw'Umudiventiste yamusabaga inama mbere yo gushyingirwa. Uyu wari umupfakazi mu gihugu cya Australia mu mwaka w'1895, kandi koko icyo gihe bakoreshaga umuhango wo gushingirwa urimo impeta ring ceremony mu ntara ya Tasmania. Yigeze kandi kwandika rimwe rukumbi ku bijyanye n'ikibazo cyo mu mwaka w'1892 ku buhamya ku by'itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi bo muri Amerika ndetse n'abamisiyoneri b'Abanyamerika aho bari batuye mu bihugu bigiye bitandukanye bya Australia, aho yabwiye Abanyamerika ko batari bakwiriye kwambara impeta muri Australia kuko muri icyo gihe bitari umuco usabwa ku ngufu muri Amerika, kandi ko bakwiriye kumva neza indangagaciro z'umuco wabo. Yabwiye Abanya-Australia ko atarafite ubushake bwo kubacira urubanza cyangwa se abandi bose bari mu bihugu aho uwo muco ari ngombwa kuri bo.
bifatwa nk'umuco, niba kandi mu buryo bw'amarangamutima cyangwa se bw'umutima wa kidivantiste yashoboraga kuyambara mu gihe cye gikwiriye, mu gihe cyari gikwiriye nko gufatwa nk'umuco. Reka indi nyandiko ndende, reka duse n'abahanira ahangaha, ariko se twibaza ni iki wowe ubashije kubana natwe muri iyi nyandiko? Ni inyandiko ndende, ni inyandiko ndende kubifuza kuba bayisoma mushobora kuyisanga muri comment cyangwa se asanzwe hashirwa amatangazo y'ibyo tuba twabateguriye. Reka nshimire mugenzi wanjye twabanye Jean Paul wadufashije mu rwego rw'amasomo, ariko kandi nshimire nanjye ubwanjye wabanye namwe, ariko kandi nshimire ndetse namwe mwadukurikiye muri rusange. Reka Imana ikomeze kubaha umugisha. Njye nitwa mwene so Theophile Byukusenge. Imana ikomeze kubana namwe, Uwiteka akomeze kubaragiza byinshi kandi by'umugisha, tubere bose umugisha kandi twumve icyo Uwiteka Imana idushakaho. Ndabakunda cyane. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14.